Karongere basuze mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza aho muherere hose mwese mwese mukurikira Sports and Art TV mbayikaze mu kiganiro cy'imikino cyano na haho tugiye kwibanda kuri byinshi bitandukanye by'umwihariko amakuru y'imikino abakomeje kugenda avugwa muri Nyamukanagira mu kibuga kikasa imitoto hari byinshi bikomeje kugenda bivugwa by'umwihariko kubijyanye n'abanyamahanga bashya bagomba kuza muri equipe ya Apr Football Club nyuma yuko bakoze test muri Mapinos Cup yamaze kuba isozwa hari rero amakuru menshi ku banyamahanga bamwe na bamwe ndetse haraba APR izasinyisha ndetse hari nawo itazasinyisha ariko kubasinyisha n'ubundi still izabasinyisha ariko nago izabakoresha abo bose turaza kubagarukaho n'ubundi bitewe n'ibihari kugira ngo tugende tugenjoyinga byinshi bitandukanye tuze kugaruka kuri Suley Sanda makuru mashya kuri we n'ubundi ndetse tuze no kugaruka kuri Omborenga Fitina hari byinshi biri kumuvugwaho ndetse hari amakuru hari icyumvirizo kiri muri equipe APR Football Club ari byinshi biba abiri kuhavugwa niyo mpamvu twebwe tugiye kubana muri aka kanya kugira ngo tubigarukeho ndetse turabisesengure gatanu kuri ikagenzi kako urabimenyereye cyane ndetse tuze no kureba hamwe n'ubundi AP ikomeje imyitozo yitegura shampiyona kugeza ku munota ntago iramenya niba izakira umukino wa shampiyona wa Marinda ku cyumweru itariki 14 ntago irabimenya kugeza uyu munsi ubwo byose nibyo tugiye kuba tuganiraho muri iki kiganiro icyo ngusaba ni kimwe cyonyine n'ukuza kunega matwi ugakora like share na comment yewe nibibagirwe subscribe nicyo kinyenzi kugira ngo tujye tubana ndetse n'ugacikwe n'amakuru menshi ndetse ugiye ubonera ku gihe umunsi ku munsi tuje muri iki kiganiro rero nyine twashamviye mukama ibindi byose tugiye kuba tubigarukaho muri iki kiganiro ndakubwiye ibyo tuza kuganiraho ni abanyamahanga bakoreshejwe test ni turahita tubijyanira hamwe na Suley Sanda tuvuge kuri Omborenga Fitina tuze no kureba kubijyanye n'imyitozo equipe ya APR Football Club muri Rusange. Nago rero nza guhita ntinda birumvikana ko tuza kubirebera hamwe tukiri kuri kubijyanye n'ibyo by'abanyamahanga muri equipe ya APR Football Club amakuru yo ni menshi tugenda tuyagarukaho gatanu ndetse no munsi ku munsi by'umwihariko kuko aba ari inyungu za kugageza ari inyungu zacu n'izanyu kubageza amakuru y'equipe ya APR Football Club kumenyera amakuru ku gihe ibyo byose nibyo biba bituraje inshinga mu byacu ndetse no mu kazi kacu ka minsi yose tudatinze rero hari abanyamahanga bashijwe igeragezwa muri equipe ya APR Football Club birumvikana ni abanyamahanga bifashijwe mu mikino ya Mapinos Cup imikino yabereye muri Zambia bikaza kurangira equipe ya APR Football Club isezerewe muri kimwe cya kabiri kirangiza itsinzwe na Morandege Football Club yo muri kiragihugu gihugu n'ubundi Zanzibar n'ubundi akaba haragaragayemo ikibazo cy'imisifurire itari myiza mu byatumye equipe ya APR Football Club isezererwa gusa urebye ntago ari kimwe mu bituraje inshinga none ajyo ngibyo byararangiye Mapinos Cup yararangiye ndetse n'ibyabyo byararangiye gusa tuzabifata nka bimwe mu byafashije equipe ya APR Football Club kwitegura ikintu gihari muri aka kanya ndetse n'ikintu kindi nakubwira kubijyanye n'abo banyamahanga rero hari abanyamahanga bakoze performance nziza cyane hari n'abanyamahanga n'ubundi batakoze performance nanone nziza ariko austin ibyabo byagiye bijyana nabyo twagiye tubibona ndetse bigenda bijya nahagaragara so ikintu gihari rero aka kanya ikintu gihari nanakubwira APR Football Club yahitemo n'umuto yaba ubuyobozi ndetse n'umutoza Thierry Christian Froger bose bahisemo gufata Suley Sanda nk'umwe mu bakinnyi bigaragaje cyane muri Mapinos Cup Suley Sanda rero amakuru ahari dukesha ikinyamakuru igihe ndetse n'abantu bari indani muri equipe APR Football Club avuga ko uyu mugabo Suley Sanda w'umunyakameruni agomba guhabwa amasezerano n'imyaka ibiri nta gihindutse ahubwo hari abandi banyamahanga we nano witwa Abdulrahman Aliyum nta gihindutse bashobora guhabwa amasezerano gusa kuri Abdulrahman Aliyum ntago birasobanuka neza ibye kimwe n'abandi babiri barimo Amadou Kadamusa usa naho ari mukuru ahubwo umupeti ukina hagati mu kibuga umunyamahanga waje gukora test bamwita Abubakar Musa Abubakar Musa amakuru haravuga ko APR izamusinyisha
ariko ntago azahita imuzana mu ikipe ya mbere cyangwa se muri ekipe ya APR Football Club, ahubwo APR izahita imushakira ahantu ajya gukina bitakunda akaza muri ekipe nkuru, n'ubundi agasinya amasezerano nk'umukinnyi w'ekipe ya APR Football Club akajya ajyamo mu kibuga gake ariko agenda azamuka, kuko APR yashimye urwego rwe ndetse imutekereza nka future pro muri projet zaza za ekipe ya APR Football Club zo kubaka ekipe ikomeye y'abanyamahanga. Mbibutse ni umukinnyi ukina hagati mu kibuga nka nimero 6, wa wundi mwabonye muremure ngira ngo rino ku ifoto twakoresheje nubwo mwayibonyeho Mbaoma, ku ifoto twakoresheje n'uwo wambaye nimero 4 ngira ngo ni wambaye nimero 4 Amadou Aboubakar Moussa, akaba ari umwe mu bakinnyi rero bakiri bato bagomba guhabwa amasezerano muri ekipe ya APR Football Club. N'uwo ngo wambaye fime birumvikana yambaye nimero 4 abo Abdurrahman Aliou no wambaye nimero 7 mu gihe Amadou Kadama Moussa ari wambaye 17 ndetse na Sore Sandaho ngo yari yambaye 23. Ngo ni kuri iyo foto kugira ngo nze kubasobanura neza. Uyu nguyu rero Aboubakar Moussa azasinyeshwa, ariko ntago ari ukuvuga ngo impamvu batazakina ntago ari uko ntago batsinzwe test. Impamvu batazakina n'abakinnyi APR ibona ko byibura abakiri bato bagomba kuzagira icyo bayifasha kinini mu hazaza ha ekipe muri rusange. Ubwo mwabyumvise nese bitwarira rimwe n'ibya Sure Isanda ko we agomba guhabwa amasezerano, ari ibintu bihari n'ibiri kuvugwa nonaha. Ni umwe mu bakinnyi bashimwe n'umutoza Thierry Frogeur ndetse n'ubuyobozi bwa ekipe ya APR Football Club. Kuri Omborenga Fitina ikintu gihari kugeza kuri uno munota, wenda mbere y'ibindi byose kwinjira mu makuru n'ubundi avugwa kuri uyu musore Omborenga Fitina, nari no mu bakinnyi bemerewe gukina uyu munsi wa 16 wa shampiyona, kuko urebye abakinnyi batemerewe gukina uyu mukino ni Osariwe Olise wa Kigali, Bugingo Hakim wa Rayon Sport, Sharif Bayo wa Kiyovu Sport, Mboye Mwami Taibo wa ekipe ya APR Football Club, Ngoyi Alvin Rilunga wa Marine, Paul Rabugaria wa Sunrise, Dusabe Jean Claude wa Magaju, ufite n'Omborenga wa ekipe APR, Tuyisenge Isa wa Muhazi United ndetse na Mugabe Robert wa ekipe ya Gasogi United. Aha ngaha rero impamvu garutse kuri Omborenga Fitina asigaje amasezerano y'amezi atandatu ku masezerano yari yasinye ekipe ya APR Football Club yayongereye birumvikana. Amakuru rero mfite, amakuru ndi kugenda numva nuko APR Football Club noneho yamaze kubona ko Omborenga Fitina adahari, uwitwa Ndayishimiye Dieudonné yaza agakora akazi agomba gukora, ndetse yego ntabwo yageza kuri level ya Omborenga Fitina, ariko nzotanga n'umwe mu bakinnyi kuzamurwa bakazamurirwa urwego n'ubundi bagakomeza bakitwara neza, ndetse APR ikavuga ko cyaba ari cyo gihe cyiza cyo guhita noneho igarura Byiringiro Gilbert murumuna wa Zidane akaza gutanga akazi kuri Omborenga, kuri nzotanga noneho bagahatanira umwanya bose ari abakinnyi bakiri bato kuri kabiri APR Football Club bakazajya bahakina ari uwa babiri, Omborenga Fitina agasoza amasezerano muri ekipe ya APR Football Club agahita agenda, kuko bitewe n'ukubona uburyo yitwe ndetse n'uburyo na kimwe mu bibazo byatumye asigwa muri Mapinduzi Cup no harimo myitwarire itari myiza. APR rero ivuga ko ntagendutse Omborenga Fitina azasoza amasezerano ye, ntagira andi masezerano yongerwe kuko asigaza amasezerano y'imyaka 6 kugira ngo yongere amasezerano ubushize ya mwaka washize, ubwo byavugwa ko ekipe ya Vita Club ndetse na Simba Sport Club ziri kumwifuza, ubwo rero biza kurangira gutyo. Still twese turavuga tuti Omborenga Fitina ku mezi 6 yagenda kuko nzotangara ndetse bakaragara Byiringiro Gilbert muri Marine, akazi kagakorwa nkuko kagombaga gukorwa. Ikindi wenda ngana ku musozo nababwiye, APR ikomeje imyitozo yitegura ekipe ya Marine Football Club n'umukino, ariko nanone nubwo APR ntiramenya niba izakina champion umukino wa shampiyona n'ubundi. Ikindi navuga ni abakinnyi bandi barimo wa Pamba Songi Bemoro ntago ahari, abakinnyi barimo nka Victor Mbaoma Chukwuemeka ntago ahari kuko aracyafite akantu kakanoke, ariko biratekerezweho neza ko ku mukino wa Peace Cup APR Football Club ifitanye na AS DO Kigali kuwa gatatu azaba yagarutse, noneho birumvikana akaza noneho n'ubundi kugaruka no kubundi kuri wa mukino ekipe APR Football Club izahita ikina na Police Football Club wa shampiyona nk'ibisanzwe. Ibyo ngibyo rero nibyo bihari muri aka kanya, niyo makuru ndi kugenda mbona ya nonaha, babwirane rwose nimukomeze akazi gakorwe
mugubwe neza ndetse nizere ko ibintu byose kuri Sports and Art TV mwakwiye byinshi bitandukanye n'amakuru menshi muzagenda mu yumva gatanu kuri gatanu.